Yes, reka tubasuze bakunzi ba Kigali Breaking News. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze. Abibane namwe mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriwe mu sa video kandi kuri buto itukura ukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona nina nawe yakaba aramenyekanye cyane muri filimi y'uruhererekane ya CITY MAID, aho yakorewe ibirori bidasanzwe by'isabukuru y'amavuko. Akaba rero ari ibintu by'agaciro kuri we ndetse n'ibyishimo nk'uko byagaragaraga. Nibyo tujye kugaruka tubabwire uko byari byifashe ndetse n'amarangamutima adasanzwe ya nana cyangwa se uwamwezi na deje, nyuma y'uko inshuti ze zamukoreye ibirori by'isabukuru. Ngusaba ukore subscribe kuri Kigali Breaking News maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru yibanda cyane ku myidagaduro tugenda tubagezaho. Hari ku munsi w'ejo ku itariki ya 4 Mata 2022 nibwo nana yifashe uruga rwe rwa Instagram yagaragaje ibihe byiza byaranze umunsi we w'isabukuru y'amavuko, aho inshuti ze zamukoreye ibirori maze agaragaza akanyamuneza kadasanzwe n'amafoto agera kuri 6 yashyize ku rubuga rwe rwa Instagram. Umunsi arangije arandika ati: "Last night was moi, merci beaucoup ha copines mignonne, I love you." No kuri ashyiraho n'udutima aho yagaragaje ko inshuti ze zamukoreye ibirori bidasanzwe ku isabukuru y'amavuko. Ibi rero akaba ari ibintu byabereye aho nana kuri ubu ngubu basigaye abarizwa mu gihugu cya Belgique cyangwa se mu Bubiligi, aho kuri ubu ngubu yagaragaje ibyishimo bidasanzwe. Ngayo nguko, ngusaba ukore subscribe kuri Kigali Breaking News maze ujye ubona amakuru abari kuvugwa mu myidagaduro 5 kuri 5 ndetse nanda bari kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana bane na